shoferi yashatse gukatira imodoka ya hoho kugira ngo ntayigonge. Akimara kuyikatira aza kurenza imodoka impanga yari itwaye abanyeshuri 45. Ninkubwira ngo ibyakurikiyeho babana 45 nta numwe warokotse uze kubyo. Mu bana 45 na mwarimu wa 46 ugashyiraho na shoferi wa 47 nta numwe ubashe kurokoka impanuka. Bose bahise bitaba Imana, nta numwe mu by'ukuri urokotse, bose bahise bapfa igitaraganya. Ababyeyi bazahagere basange abana bose nta numwe ukiri guhumeka umwuka w'abazima. Namakuru y'incamugongo, namakuru abantu benshi bakomeje kugenda batangaho ibitekerezo bitandukanye. Ababyeyi benshi bumiwe, ababyeyi benshi baragererewe, nagahinda gusa mu mitima yabo bitewe n'ibyabereye ahangaha. Iyi manuka ni impanuka mu by'ukuri navuga ko ariyo ya mbere ku isi bayiteye ubwoba, kuko kuza kureba ukareba nimba hari numwe warokotse ukaza gusanga ntawe nyine byagutera naho ubwoba. Abana bazagezwe mu bitaro bose ni imisege, nta numwe wabashe kurokoka iyi manuka. Ninkubwira ngo abana bari bagiye kurangiza amashuri, abana bari bagiye kwa mu by'ukuri bakora turokome, abana bigaga muri primary nta numwe ubashe kurokoka. Abanyeshuri bagera kuri 45 ndetse na mwarimu wabo wa 46 washyiraho n'umushoferi bakahita baba abantu 47, bose bakaba bitabye Imana. Ariko ndagira ngo hari akana bita Ineza murimo kureba kuri screen yawe. Aka kana ko yari akana ka minisitiri mu by'ukuri. Biza kurangira aka kana nako gapfire muri impanuka, minisitiri azabyumve ashake kwimara kuko yari we mwana umwe yari afite. Nyine ni kwa kuntu umuntu akurigereranya kugira ngo azabyare bake ashoboye kurera, ariko bikaza kurangira urupfu narwo rushobora kuza kwituranyiriza. Nyine baravuga ngo ushobora kubyara bake ushoboye kurera, ariko nanone urupfu narwo rutwara abo rushaka. Uyu mwana rero yari uwa minisitiri, bazabyumva utyo ngo minisitiri azumva iyo nkuru y'incamugongo, umwana we yaramuteganyirije nyine amasambu yose nayo uyu mwana. Bazumva iyi nkuru y'incamugongo kwa minisitiri mu by'ukuri bahita bashaka kwimanika. Ndagira ngo nyine muraza kunyemerera aya makuru tuyavimuzi n'imuzingo, ariko abantu benshi baragererewe, abantu benshi bafite agahinda mu mitima yabo. Ibyabaye ahangaha byakagombye kuba bisigira isomo buri muntu wese, ibyabereye kuri iyi modoka byakagombye kuba bibera buri wese mu by'ukuri ishuri uri muri iyi si. Kuko abantu benshi twigize bakagarara, abantu benshi mu by'ukuri urasanga ntabwo tugishaka kugandukira Imana, nyine ugasanga turi mu bidafite umumaro, ugasanga turi kubyara ngo bake ngo dushoboye. Kuko ushobora kubyara uwo mwana umwe, urupfu narwo ruraza rumutoranye, ntabwo ruzareba ngo ufite umwe. Urebye iyi si ushobora kuyiburira inyito ushobora kuyita, bitewe nuko iyi si ihora ihindagurika. Usanga none uwo ufite ntabwo ari we ejo ifite, nyine ugasanga none yaguhaye ejo irakwimye. Iyi si muri make ni ukuyibaho wigengesera, ni ukuyibaho ucisha bugufi. Mw'abantu mwe ndagira ngo tuze kureba ibyabereye ahangaha nuko byaje kuba biba. Nge nabuze naho mbihera, byanteye ubwoba kubona abana 45 ndetse na mwarimu wabo wa 40 na shoferi wari watwaye wa 47 bose bakahita bapfira icyarimwe, biteye ubwoba n'agahinda. Iyi fuso yari itwaye imizigo, ariko kandi mu by'ukuri uyu mushoferi utwaye imodoka ya bisi y'abanyeshuri aza kuvuga ngo reka nze nyikwe, kuko nyine iyi fuso nayo yari yacitse fire, igenda ikatakata mu muhanda ireba aho yakinga imodoka. Ariko biza kurangira iyi modoka ya bisi yari itwaye abanyeshuri iyiri inyuma, mu by'ukuri biza kurangira nayo ibuze balance. Izabure balance, shoferi avuga uti koko ndabigenza, kanze nyikinge mu by'ukuri ku byuma byo ku muhanda ndebe ko narukura aba bana b'abandi. Shoferi nyine we yari afite ubwoba bwo kurokora abana b'abandi, ariko n'ubuzima bwe yibagiye ko nabwo burimo aho ngaho. Ubwo shoferi azagerageze gukwepa iyi modoka, nayo mu by'ukuri ahantu yakwepeye niho n'ubundi nayo irimo kugenda isa. Shoferi ahita yikaraga irenge bya byuma byo ku muhanda, irenga umuhanda. Iyi modoka izibarangura inshuro zigera kuri 45, zibaze neza ni nka 45, kuko abana bose yagiye guhora cyangwa se yagiye guhagarara ahantu yabarangutse, usanga nta mwana n'umwe mu by'ukuri wahumekaga umwuka, nta mwana cyangwa se nta muntu n'umwe wigeze uhumeka umwuka w'abazima. Ubwo yabarangutse igenda yikaraga hafi inshuro zigera kuri 50. Nyine nawe nubireba neza uko byagenze uraza kubona image yuko byari bimeze. Tekereza kujya kureba usanga imodoka zimbagukira gutabara zirahageze, zisange nta numwe urimo gutera mu by'ukuri n'akaguru, habe n'umwe urimo gutera akaguru, n'amaraso gusa y'umuvu arimo gutemba.
ubwo nuko naze gushyira amavideo ahangaha ariko ndayafite. Urebye aya mavideo mu by'ukuri yaguhamura nawe yagutera ubwo. Ndagira ngo hari amavideo nagiye ntangiza ubona ukuntu ababyeyi bagiye babona abana babo mu by'ukuri bandi bari mu kandi kabisi bababona bakavuga uti ese ntabwo ari mwe mwakoze impanuka. Nyine ugasanga ababyeyi barokoye abana mu kandi kamodoka kari inyuma, uraza gusanga nyine bo barakomeza kugenda bashima Imana. Abandi babyeyi bapfishije abana bo bagiye ku bitaro bacyagera, mu by'ukuri ukagera ukanasanga umwana umutwe wacitse kubera ko nyine bino byuma birakukubita. Nagira ngo murabizi izi modoka. Ababyeyi bazahagere bazabona abana ni imirambo, ibitaro biruzuye imirambo gusa bagiye basharinga, ugasanga nyine ntabwo uri bumenya usanga uwawe. Ibi nawe byagutera agahinda. Ndagira ngo n'abana bagera kuri 45, ariko hari mwarimu wabo warubaherekeje wa 46 washyira no shoferi warubatwaye akaba mu by'ukuri 47. Ubwo ushobora kwibaza ibintu byabaye nawe wabirebesha amaso bikagucanga ugakuraho ukumirwa muri make, kuko ntabwo ibi bintu mu by'ukuri bisanzwe. Ibi ngibi naza nabuze inyito nge naza ndagira ngo muze kumfasha turebe inyito twakwita ibi bintu namwe ko muvuga mu by'ukuri. Ese ubadi koko ari wowe wohereje abana 2 3 bari muri iyi modoka bose bahise bapfira icyarimwe? Ubwo mwababyeyi mwe muzajye mwumva ukuntu kubyara bigora, ariko nanone wagira ngo umwana kure nabyo bikakugora. Ndagira ngo muraza kunyemera tugaruka kuri image y'aka kana ko kwa Minisitiri Bakiti neza. Aka kana nako kari muri iyi modoka kagiye ku ishuri, ndagira ngo kiteguraga gukora ikizamini muri turokome, ariko nako byaje kurangira nako kagendeye muri abo bandi. Uretse ko nyine umwana wa Minisitiri urumva ni umuntu uzwi mu gihugu hose baramuzi, bongeye kwa mu by'ukuri bamugaragaza, ariko bamugaragaza amaze kwitaba Imana. Ndagira ngo iyi manuka benshi muri kwibaza aho yabereye byamaze kubacanga, ariko iyi manuka yabereye mu gihugu cya Uganda. Ubwo kandi uza kure, ndagira ngo benshi ku mbuga nkoranyambaga murimo kubona muri Uganda nta kindi kiri kuvugwa, haba ku bitangazamakuru, haba kuri televiziyo, ndetse mu by'ukuri n'ibinyamakuru byose muri Uganda nta kindi kivugwa. Ni inkuru ikomeje kugenda ishengura benshi. Iyi nkuru irashengura benshi kuko kuza kubona abana bagera kuri 45 bose bapfiriye umunsi umwe ku isaha imwe ku munota umwe, nyine uraza gusanga ni image iri buze ko yahombye igihugu, iri buze ko yahombya mu by'ukuri ababye, nyine ugasanga ibintu biteye ubwoba n'agahinda. Ndagira ngo uyu mwana biti neza yashyizwe muri bisi ku gahato, arababwira uti ntabwo nshaka kujya kwiga, n'ubundi ngiye ibintu nize narabifashe, ntabwo muri buze kunjyana kwiga ngo bize ndigira mu rugo uyu munsi. Uyu mwana baramubwira uti ugomba kujya mu modoka ukagenda kwihugurana n'abandi, ukagenda ukiga, turashaka uzazana amanota meza, kuko kwigira mu rugo ngaho uri kwigira mu mateleviziyo, uri kwirira amabaga n'ibindi byose ntabwo kwiga uri kubikora. Genda ku ishuri, niko tuvuze, utwubahe kandi ubyubahirize. Umwana nyine bamushyiraho igitutu ku gato kugira ngo nyine aziga atsinde, bamurebesha cya gitsura cy'ababyeyi, bamushyira muri bisi nk'abandi bana kugira ngo bajye kwiga bazatsinda. Nyine uraza kumbwira nawe ibintu byo muri Uganda, nimba umwana ari kwiga ari gukurikiza, nyine mumushyira mu modoka ngo mumujyane kongera kujya kwiga, akora iki? Ahangaha harimo abana bazize ubucucu bw'ababyeyi, kuko n'ubundi ndagira ngo murabizi turi mu bizami muri Afurika, murabizi ibyo ngibyo biragerereye, ibizami birenda kura. Harimo n'abana bapfuye bagiye kurangiza ikizamini, kuko ahangaha ntabwo ari abana biga mu mwaka umwe. Ndagira ngo izi apartment zifata abana zibatwara zibadeposa ku bigo, uraza gusanga harimo abiga mu wa 6, harimo abiga mu nyine amashuri yose, nuza kureba amarevozi yose uraza kuba yasanga arimo ahangaha. Ariko uyu mwana biti neza yagiye ku ishuri ku gahato, ababyeyi bamubwira uti ugomba kujya kwigana n'abandi kugira ngo uzazana amanota meza. Baranga mu by'ukuri bamubera ibamba, baravuga uti ugomba nyine nta kundi byagenze, ibyabaye byabaye, ntabwo wabihagarika. Ubwo aya ni amakuru akomeje kugenda avugwa muri Uganda, abantu benshi